Shalom, shalom, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Umwami Yesu akomeze abane namwe. Uyu munsi turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice byaho 8, umurongo waho wa 18, haravuga ngo: "Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa." Amen. Ndashaka ko uyu munsi tuza kuganira kuri iri jambo rivuga ko ntibizahora ari uko, kuko imbere gatoya uzabona ingororano z'ibyiza. Turavuga kuri iri jambo. Birashoboka ko waba urimo kunyura mu bintu bikomeye, ufite umubabaro, ufite agahinda, ariko hari ijambo rivuze muri Habakuki 2:3 ngo: "Nubwo byatinda, tegereza, bizasohora, ntibizakererwa." Amen. Ntabwo ari uko bizahora. Uyu munsi ndashaka kukubwira ko Imana idasoza ibintu byayo nabi. Birashoboka ko itangiriro haba harimo imbogamizi, cyangwa ubona ko bitaryoshye, cyangwa se ubona ko inzira itameze neza, ariko imbere gato nuguma mu kwizera no kwiringira, uzabona ko hari icyo yaguteganyirije, hari impamvu yabyo yari ifitemo. Urugero, Yosefu muri Egiputa ntabwo yatekerezaga ko yanyura mu mibabaro ngo azagire reward cyangwa azagire ikintu imbere abona. Yesu yarababajwe, aricwa, ariko ku munsi wa gatatu yarazutse, abona ikuzo rye cyangwa abona icyubahiro cye. Wowe nanjye turi mu rugendo rumwe, kandi Imana ntizadutererana. Iriya ndwara, iriya mibabaro, uriya mwuka w'agahinda, byose bizarangira ubone ibyiza. Byose bigiye kurangira, Imana izakuremera amashimwe. Si uko bizarangira, si uko bizahora. Ndashaka kukubwira ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzabona imbere gato. Hari ingororano ku bizera, hari ingororano ku bakunze gukiranuka, hari ingororano ku barinze isezerano. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ntabwo isezerano ryayo rivaho, kereka abava mu masezerano ari nta mpamvu. Rero let's stay there, reka tugumemo, reka tugume aho Imana idushaka, kuko atari uko bizarangira, kuko atari uko bizahora kubategereza Imana. Rero nshuti yanjye uri muri situation y'uyu munsi itandukanye, ndashaka kubwira ijambo ry'uyu munsi ry'ihumure: si uko bizahora, si uko bizahora, si uko, si iyo situation uzahoramo. Komeza wiringire, nubwo byatinda ariko bizasohora, ntibizakererwa, bizaza igihe gikwiriye. Imana iguha umugisha cyane.